tukura tenshongore tukuvuga imyato nyamamare rwema imihigo uje yaminutse imyaka umuryango niwo mizero Shalom, urugo rwiza ni ijuru rito. Mu rugo rwiza abashakanye baraganira. Ntabwo bihagije kumvisha amatwi y'umubiri gusa, ni na ngombwa kuganira bivuye ku mutima. Tega amatwi y'umutima uwo mwashakanye. Amatwi y'umutima avuga ko uha mugenzi wawe agaciro, ibyo akubwira ukabiha agaciro, ntumuhakanye, ntumugisha impaka, ntumucecekeshe, ntumucire urubanza, ntiwibwire ibyo ashaka kukubwira. Gutega amatwi y'umutima ni ugucecekesha ibiri mu mutima wawe, ukumva mugenzi wawe, ukumva ibyamubabaje kandi ukagira icyo ubikoraho. Mu ngo nyinshi rero harimo induru, abashakanye bamwe bavugira rimwe, hakabura uwumva kuko habuzemo urwo rukundo. Mugabo, tega amatwi umugore wawe. Nawe mugore, tega amatwi umugabo wawe. Kandi ibyo akubwiye, buri wese ibyo abwiye undi, undi abiha agaciro. Nyagasani akumurikire kandi umugisha we uguhoreho urakabaho.